ni umunsi udasa n'iyindi, dore ko uyu munsi ari bwo Daniela, umukobwa mwiza cyane, aba yakoze ubukwe n'umukunzi we bakundanye imyaka myinshi. Daniela rero mu ikanzu nziza y'umweru, apfutse mu maso, ari kurebera umukunzi we mu kantu kameze nk'akayunguruzo, aba ari kumureba maze ntamuhage. Naho rero uyu mupasiteri wari uri kubasezeranya, we nyine aba ari kuvuga ati niba hari umuntu ufite impamvu ifatika yatuma aba bombi badasezerana, ayivuge nonaha cyangwa se azaceceke ubuziraherezo. Nyamara nubwo bari kuvuga ibi ngibi, Daniela we rwose ntabwo aba abyitayeho, aba ari kwirebera mu maso ya Vincent, ari nako Vincent nawe amureba mu maso, ari kumwereka nyine ibimenyetso byo kumusoma. Aba bombi baba bakundanye cyane, ndetse rwose Daniela aba ari gutekereza ati uyu munsi niwo munsi mwiza mu buzima bwanjye, ndetse rwose nibwo ngiye kubana n'uwo nkunda, nahisemo ntabitekerejeho igihe kinini, kuko rwose ni umugabo w'inzozi zanjye. Uyu munsi niwo munsi w'ibyishimo. Yari yishimye mu buryo bugaragara, ku buryo rwose yari ari kumwenyura atarekeraho. Nyamara rero ibi byishimo ntabwo byamaze akanya, kuko pasiteri yakomeje asubiramo ya magambo, maze hahita haza umukobwa rwose w'inkonkobotsi ati ngewe rwose mfite impamvu ifatika yatuma aba bombi badasezerana. Kubera ukuntu rero Daniela yari atunguwe, yahise akuramo ka gatimba yari yambaye agashyira inyuma kugira ngo arebe uyu mukobwa. Uyu mukobwa rero yahise abwira Daniela ati uyu nguyu mugiye kubana yaryamanye n'uyu marene wawe. Daniela yarahindukiye areba marene we, naho marene we yari yifashe ku munwa. Naho rero Vincent we wabonaga yabuze aho areba. Byabaye nkaho rero ari ikintu gitangaje, kuko abantu bose bari bari hano batangiye nyine kwiyamira, batangara cyane. Pasiteri yaramubajije ati ibyo uvuze wabihagararaho? Naho rero uyu mukobwa ati marene se nguwo nibamubaze. Vincent rero birumvikana yari yatangiye nyine guha ibisobanuro Daniela ati sheri, ibyo rwose ni ibya kera, ni ibintu byabaye kera cyane mbere y'uko tumenyana. Ni nako kandi uyu mukobwa nawe yari ari kumbwira nyine Daniela ati ibyo bintu rwose byabaye kera cyane, byabaye tukiga. Nyamara ibi bisobanuro byose ntabwo yari akeneye kubyumva. Yahise azamura amakanzu maze aba arirutse, yasohotse mu rusengero yiruka cyane. Vincent nawe amwirukaho, ariko Daniela ahita yinjira mu modoka n'ubundi yari yabatwaye, maze abwira umushoferi ati iruka cyane bishoboka byose. Vincent rero yasigaye hano yabuze icyo akora, ari kujya afata amabuye akayatera hasi akayatera hejuru akayakubita imigeri, mbese wabonaga abaye nk'umuntu rwose utaye kontrole. Pahari we rero yari ari kumwinginga ati komera, naho Vincent ati nkomere, ubu se koko urabona nabasha gukomera? Uyu munsi wari umunsi w'ubukwe bwanjye, nari ngiye kubana n'umukobwa nihebeye, umukobwa nakunze ubuzima bwanjye bwose. Uyu munsi wakabaye ari umunsi w'ibyishimo byanjye, ariko tekereza ko ubaye umunsi w'igisebo, umunsi w'akababaro. Ntushobora kumva ukuntu ndi kwiyumva kano kanya, nta nubwo nzi ahantu nkwiye kujya n'icyo nkwiye gukora. Wabonaga ataye umutwe rwose mu buryo bugaragara, kuko yikoreraga amaboko ukabona buze icyo afata. Yakuyemo ikoti arijugunya hasi, wabonaga mu by'ukuri atazi rwose icyo yakora. Yakuyemo inkweto maze atangira kwiruka. Nyamara imodoka yari yatwaye Daniela yo rwose kano kanya yari igeze kure. Daniela rero mu rugo yahagereye rimwe na mama we wari wabonye nyine ibibereye mu rusengero. Daniela amarira ari menshi cyane, mama we rero yatangiye kumuhendahenda amuhoza, ariko ntabwo yabashaga guceceka. Agahinda kari kamurenze. Ati mama rwose yaza ku bundi nari kubasha kubyumva, ariko noneho tekereza inshuti yanjye magara, marene wanjye, umuntu nizeye, tekereza nawe ku kuntu kose yarandi hafi, maze akaba ari unkorera ibi byose. None kirenze kuri ibyo, tekereza Vincent, imyaka yose tumaranye, ubu se yananiwe kumbwiza ukuri ngo ambwire yuko uriya marene wanjye undi iruhande kuriya hari ikigeze kuba hagati yabo. Tekereza ibyo bintu. Yavuze ibi rero maze ahita ahaguruka afata varize, yatangiye gupangamo imyenda. Mama we turakora ibiki mukobwa wanjye? Naho Daniela ati mama ngomba kugenda nkava hano, kubera ko rwose ntabwo nahaguma, nahasebeye, nahababariye, sinifuza rwose kongera kuhareba ukundi. Reka ngende njya ahantu kure, ahari nyine nzibagirwa ibi byose. Mama yahise amubwira ati nta kibazo, ngaho noneho genda ujye muri uriya mujyi wundi, maze usange iyo tante wawe, ahari nyine azagufasha kujya ku murongo. Numara kwibagirwa buri kimwe cyose uzagaruka. Gusa nyine Daniela amarira ari menshi cyane. Nyamara ku muryango
Vincent yari ari gukomanga ari nako kandi ahamagara nyine umukunzi we. Naho rero mama we ati none se urumva udakwiye kumwitaba maze mukagira ibyo muganira n'ibyo mushyira ku murongo? Daniel ati ntakubeshye mama, sinkeneye no kumureba mu maso, nta kintu na kimwe mfite cyo kuvugana nawe. Igihe cyose yari afite cyo kumvugisha ntabwo yigeze abikora. Yakomeje guhamagara rero bigeraho maze arananirwa, yaratashye. Ni nabwo kandi Daniel yasohotse mu nzu agenda areba ko nta muntu uri kumureba, maze nyine aba arigendeye. Umunsi wakurikiye rero nabwo Vincent yabyutse ajya gukomanga iwabo wa Daniel, akomanga cyane anahamagara. Mama we yarasohotse. Naho rero Vincent ati mama, ndashaka kuvugana na Daniel. Yaramwitegereje mama wa Daniel dore ko nawe yararakaye, yamurebye ahereye ku kirenge maze ageza ku mutwe ati urashaka kuvugana nawe? Ntawe ubonye rero kandi simpamya ko rwose uzongera no kumubona. Mvira hano ntuzagaruke kunkomangira ku rugi, kubera ko ibyo wamukoreye sinzi niba azigera byibagirwa. Uyu musore rero yatangiye gusobanurira mama wa Daniel amubwira ukuntu rwose ibyabaye ari ibintu byabaye kera cyane, ndetse rwose babonanye ibyo byose byararangiye, ko atigeze amuca inyuma, ko atigeze amuhakanira amuhemukira. Ariko mama wa Daniel yaramubwiye ati ibyo byose wakabaye warabimusobanuriye, ntabwo ari njye wo kubibwira. Yahise yinjirira mu nzu maze arafunga, ndetse rwose amusaba ko atazagaruka hano ukundi. Daniel rero yageze kwa tante we, maze tante we nyine atangira kumufasha no kumuturisha no kumushakira utuntu nyine two kumurangaza, dore ko nyine uyu mukobwa yari afite agahinda gakabije. Gusa nyine nyuma y'iminsi yagiye yiyakira uko iminsi yagiye ihita. Gusa ku rundi ruhande Vincent nawe ntiyari yorohewe, kubera ko kwibagirwa umukunzi we ntabwo rwose byashobokaga. Ikindi kandi yatekerezaga ko nibura yakabaye yarabonye amahirwe ya nyuma yo kugira ngo nibura namusobanurire ibintu byose uko byagenze, ariko nyamara Daniel ntiyigeze amutega amatwi ngo amwumve nibura namusobanurire. Ibi rero byababaje cyane rwose Vincent, nubwo nyine yatekerezaga ko byo rwose yakoze amakosa kuba ataramubwiye ibi byose, ariko impamvu atabimubwiraga yumvaga byabaga ari ukumutera umutima mubi, kuko n'ubundi byari byararangiye kera, ndetse yumvaga rwose atakongera kwizera inshuti ye, byabatandukanya. Niyo mpamvu bombi babigize ibanga, kubera ko ari uyu mukobwa bashinjaga Vincent yari yaramaze gushaka afite urugo rwe. Gusa nyine nawe byasaga nk'aho urugo rwe barushenye, kuko birumvikana umugabo we nawe yabyakiriye nabi cyane. Nyamara uyu mukobwa wakoraga ibi byose ni uko yakundaga cyane umugabo w'uyu mukobwa wari wabaye marene. Yumvaga rero ko nyine namara kumenya ibi byose nawe bazahita batandukana. Ni nako byagenze rwose, ntabwo byatinze, kubera ko guhera uwo munsi ntabwo bongeye kumvikana na gatoya. Baratandukanye rero, maze nyine wa mugabo ahita akomeza yikundanira n'uyu mukobwa waje gusenya ibintu byose mu rusengero. N'ubundi kandi yariyo ntego ye, we rwose byari birangiye ayigezeho, ariko nyamara yarakomerekeje imitima y'abantu benshi. Vincent rero yakomeje gushakisha amakuru y'ahantu rwose yakura Daniel, ariko nta muntu n'umwe wari kuyamuha, kuko ari mama we wenyine wari uzi ahantu ari, kandi ntabwo yashoboraga kuba yamuha nimero uyu mukobwa yari ari gukoresha, kubera ko bose bari baramurakariye. Naho rero ku rundi ruhande Daniel uko iminsi yagiye yisunika, yagiye rwose arushaho kwiyakira, maze atangira gusubira mu buzima busanzwe. Tante we rero yaje kumuhuza n'umusore bakoranaga. Uyu musore rero yari umusore w'ibogari cyane. Uyu musore aba yitwa Amaroni, aba ari umusore witonda, utuje, nyine wakoranaga na tante wa Daniel. Baje rero kubahuza kugira ngo barebe ko nyine baba inshuti. Batangiye rero kujya basohokana. Umunsi wa mbere basohokana, Daniel yaratashye maze tante ahita amubaza ati mbwira rero byagenze bite? Naho Daniel ati byagenze neza. Tante we yahise yiterera hejuru ati nari mbizi ko biri bugende neza, kubera ko uriya musore muraberanye niba utaranabibonye. Daniel yahise amubwira atari ko nuko n'abantu bose bavugaga kuri Vincent, ariko ntibyamubujije kumpemukira. Tante we atari ko abasore bose ntabwo ari ba Vincent, ntabwo bameze nka we. Naho rero Daniel atumva nkubwire, ni ukuri tante urabizi ko ntacyo naguhisha, ariko mfite ubwoba bwo gusubira mu rukundo, kuko ntekereza ko umusore we wese yampemukira. Ntekereje ukuntu nari narizeye Vincent n'ibintu yankoreye, sinkubeshye mba numva mfite ubwoba bwinshi mu mutima. Tante rero aramubwira ati birumvikana, ariko nanone tuza,
humura rwose, Amaroni ni umusore w'umwana mwiza, agira umutima mwiza kandi rwose ntabwo azagukora nk'ibyo Vincent yagukoze, tuza rwose. Daniela yahise amubwira ati nyine twahanye n'indi rendez-vous ko tuzasohokana nanone tukajya gusangira. Tante we yarishimye ati ndumva mbikunze cyane kandi ni ukuri rwose uzamwemerere maze mukundane, ndabizi ko bizagenda neza. Iminsi rero yaragiye iratambuka, ari nako kandi Daniela na Amaroni basohokana. Niko kandi Amaroni yakundaga kubwira Daniela ko amukunda kandi cyane, nyamara uko yabimubwiraga Daniela yaricecekeraga ntagire ikintu na kimwe amusubiza. Umunsi umwe rero baba bari kuri bariko bari gusangira ko kunywa, nyine ubona bizihiwe rwose, abari ku mugoroba bari kureba inyenyeri, bari ukwezi, bari ukuntu mu kirere hakeye, ubona rwose bishimye. Maze Amaroni agahindukira akabwira Daniela ati Daniela ndagukunda kandi cyane, ndagukunda n'umutima wanjye wose. Daniela yaracecetse umwanya maze ahita amubwira ati nanjye ndagukunda. Amaroni rero yaratunguwe maze ahita abwira Daniela ati uretse kongera gusoma kuri icyo kirahure urambwiye ngo urankunda. Naho Daniela ati yego, nafashe umwanzuro wo kukwizera, wo kuguha amahirwe yo kugukunda ndetse nkanakwizera. Amaroni rero byaramushimishije maze aramuhobera cyane, yaramubwiye ati wakoze kunyizera, gusa ibi bisobanuye byinshi kuri njyewe kubera ko iki ni igisobanuro cy'ibyishimo. Iryo jambo ndagukunda umbwiye wumve ko rwose risobanuye byose kuri njyewe. Baranyweye rero noneho ibyishimo byari byose, bari bari guserebura urukundo rwabo muri uyu mugoroba. Ikindi kandi Daniela nawe yari yishimye mu buryo rwose atari asanzwe yishimamo. Iminsi rero yakomeje kugenda yisunika, maze umunsi umwe Amaroni yatumiye Daniela iwe nyine kugira ngo basangire. Uyu munsi byasaga nkaho rwose ari ibintu biri special kubera ko nyine Daniela yagezeyo asanga uyu musore yateguye ameza mu buryo budasanzwe, mbese nyine ni ibintu biri romantique biri muri iyi nzu gusa. Hanyuma rero baricaye bafata amafunguro, bafata icyo kunywa. Ibi byose rero birangiye bicaye mu ntebe bari kuganira, Amaroni yaraje maze aramwegera, yapfukamye hasi maze ahita amubwira ati uyu mugoroba rero ntabwo nyine nari nagutumiye kugira ngo dusangire gusa, ntabwo byari bisanzwe, ahubwo nyine nagutumiye kugira ngo ngusabe ikintu gikomeye mu buzima, kubera ko igihe tumaranye ndakubwiza ukuri ko rwose namaze kubona ko uri umugore w'inzozi zanjye. Uramutse ubyemeye rero ukanyemerera kumbera umugore, nazagukunda ubuziraherezo, nazagukunda ubuzima bwawe bwose. Daniela wabonaga ko rwose yatunguwe kandi cyane, yacecetse gatoya maze ahita amubwira ati yego ndabyemeye. Amaroni yahise amubwira ati ndagukunda cyane, yamwambitse impeta maze arahaguruka, bombi barahoberana. Daniela rero aramubwira ati nanjye ndagukunda kandi cyane. Yitegereje iyi mpeta maze amubwira ko rwose iyi mpeta ari nziza ndetse yayikunze. Gusa rero hamaze akanya maze rwose ubona yuko Daniela ahari atishimye nk'uko nyine ari kubyerekana, dore ko yarebaga hirya maze ukabona arijimye mu maso. Gusa yakoraga ibishoboka byose kugira ngo abihishe Amaroni, nyamara umunsi wakurikiye Amaroni w'ibyishimo byari byamurenze. Yahamagaye rero Damasi, uyu ni umusore w'inshuti ye magara, yaramuhamagaye amubwira yuko yamaze guporopoza Daniela kandi yamubwiye yego. Damasi byaramushimishije, yaramubwiye ati nta kintu kinshimishije nk'ibyo, kubera ko Daniela ni umukobwa mwiza ndetse rwose muraberanye, gusa wumve ko nishimiye ku bwawe. Kano kanya rero Victoria bari bari kumwe, bari nyine kuganira, yahise amubwira ati none se nyine ngo yamaze guporopoza Daniela. Naho rero sheri we ati cyane. Victoria yahise amubwira ati mubwire nyine bazaze tujyane muri hantu dushaka kuzajya kuruhukira, dore n'ubundi njyewe nta nshuti ngira, ngomba kuzajya profita inshuti zawe. Naho rero Damasi yahise amubwira ati ahubwo reka muguhe ubimwibwirire. Yahise rero abwira Amaroni ati Victoria hari icyo yashakaga kukubwira. Yamuhereje telefone maze Victoria ahita abwira
Victoria rero agifata telefone yahise abwira Amaloni ko rwose abishimiye cyane ndetse nyine aranabafelicita nk'ibisanzwe. Yahise amubwira ati hanyuma rero urabizi nyine ko turi gutegura ubukwe, gusa njye n'umugabo wanjye twari twafashe umwanzuro ko tugomba kujya mu biruhuko mbere y'uko dukora ubukwe, maze nyine tukabanza kurelagisa. Urabizi ntabwo biba byoroshye ibintu byo gutegura ubukwe, gusa twari twafashe umwanzuro nanone ko tugomba kujyana n'inshuti zacu, ariko urabizi nta nshuti n'imwe mfite, njyewe nyine ngomba kugira inshuti z'umugabo wanjye ni nazo zigomba kuba inshuti zanjye. Hanyuma rero hagati aho ngaho ubwo nyine twari twatumiye na Vincent ndetse nyine na Jackie kugira ngo bazabashe kuza. Abo nabo nyine ni couple y'inshuti zacu cyane, kugira ngo bazaze tujyane muri ibyo biruhuko. Ni nako kandi nawe twifuza ko ubwo wazazana na Danira mukaduherekeza. Ikindi kandi ndanifuza ko nyine Danira ndetse na Jackie aribo bazaba aba fille d'honneur banjye. Amaloni rero yahise amubwira ati none se urumva nyine bitakubangamira ko mutaziranye cyane? Nawe rero ati oya nta kibazo, Danira ni umwana mwiza, narabibonye nyine ko ari umwana mwiza cyane, aramutse abinyemereye rwose byanshimisha ubyumve. Naho rero Amaloni ati ubu rero nta kibazo, ndaza kubimuganirizaho maze numve ndaza kuguha igisubizo. Victoria ati gusa nyine ibyo ukora byose umenye ko igisubizo cyitwa oya cyo ntashobora kucyemera. Amaloni yarasetse maze Victoria amusubiza telefone kugira ngo nyine akomeze avugane na Damasi. Damasi rero yamubwiye ko Vincent ndetse na Jackie bo rwose bazaza nabo ku munsi ukurikiye. Ku mugoroba rero Amaloni yahamagaye umukunzi we maze amubwira byose yari yabwiwe n'inshuti ze. Naho rero Daniela yaramubwiye ati ni ukuri ibyo bintu ntabwo nabyanga, kubera ko ibintu by'inshuti zawe biba bisa nkaho rwose ari n'ibintu byanjye, ariko nanone hari ikintu kimwe nshaka kukubwira. Ufite inshuti nziza ku buryo mba numva binteye ishyari, kubera iki ntigeze ngira inshuti nk'izo ufite. Inshuti zawe zose ni inshuti nziza. Naho rero umukunzi wese amubwira ati ariko nta kibazo, inshuti zanjye nawe zizaba izawe. Bahise rero bavugana nyine ko ahubwo ari n'igihe cyiza kugira ngo nabo babashe no kuruhuka ndetse rwose babashe no gukomeza guserebura fiyansaye yabo. Bari bagiye nyine guhita babyungukiramo. Danilo rero yamubwiye ati ubwo nta kibazo, ndaza guhamagara boss wanjye maze musabe uruhushya. Urabizi nyine ukuntu akunda gukomeza ubuzima, ariko ntabwo yarunyuma ndabizi. Umunsi rero wo kugenda warageze, bari biteguye rwose bihagije, bafashe utuvarize twabo maze baragenda. Hanyuma rero Daniela ndetse na Amaloni bagombaga gusangayo Damas na Victoria kubera ko bo bari bagiye mbere nyine. Bakigera rero Damas na Victoria barabakiriye. Victoria yari yishimye cyane ati ni ukuri ndabishimiye kuba muje hano hantu, hahise harushaho kuryoha no kuba heza. Naho rero Amaloni atumva hano hantu ni heza cyane, ahubwo se ubu Damas yahabwiwe n'iki? Naho Damas aseka ati waranyibagiwe se? Ntabwo bizi ukuntu ngiye ndi umunyamujyi mba nsobanukiwe ahantu heza hose n'ibintu byiza. Kano kanya rero Victoria yahise ababwira ati hanyuma rero ngiye kubatwara nyine Daniela tujye mu byacu nyine by'abakobwa, ubwo namwe mujye ku ruhande rwanyu mujye gukora ibyanyu bibareba. Bahise rero bafatana maze baragenda nyine. Victoria yabanje gutembereza Daniela hano kuko we yari yamaze kuhatembera hose, ubundi ahita amujyana mu cyumba kugira ngo ajye kumufasha guhitamo imyenda azambara ndetse nyine n'iy'aba fille d'honneur bo bagomba kuzambara. Gusa nyine Victoria yari yishimiye cyane Daniela, ariko n'ubundi Daniela yari umukobwa ukunditse kuko yari atuje, yari umwana mwiza, nyine umuntu wese wamubonaga byabaga byoroshye guhita amukunda ku kanya. Hanyuma rero Amaloni yabajije Damas ati none se Vincent nyine na Jackie ko nari kubareba hano? Naho rero Damas yahise amubwira ati bo bagize impamvu, hari ibintu bakiri gukora, gusa nabo bazatugeraho ejo. Mu myenda rero Victoria yeretse Daniela
yamuhitiyemo ibara neza neza na Victoria yari yahisemo. Yahise amubwira ati tekereza ko nanjye ari ryo numvaga nahisemo, ariko nashakaga ko nyine n'abandi bantu bampa ibitekerezo. Bakiri muri ibi rero Victoria yahise amubwira ati kandi ndagushimiye ko wemeye kumbera fille d'honneur. Naho rero Daniela ati ahubwo ni njyewe kugushimira kubera ko wangiriye icyizere maze rwose ukampa icyo cyubahiro cyo kukubera fille d'honneur. Naho rero Victoria yahise amubwira ati ubundi mu busanzwe nta nshuti z'abakobwa mfite, ariko nyine kano kanya turi kuvugana maze kugira inshuti ebyiri, mfite wowe ndetse mfite na Jackie, gusa nyine mba numva mbishimiye cyane. Yahise rero ahobera Daniela ati nishimiye rwose kukugira nk'inshuti yanjye. Daniela ati nanjye ndakwishimiye cyane. Ku rundi ruhande rero Amalon ndetse na Damas nabo ibiganiro baba babigeze kure rwose, dore ko nyine Damas aba ari guserereza Amalon atari mbwira ukuntu wirirwaga wiruka inyuma y'abakobwa maze bose ukavuga ko rwose atari beza bihagije, nyine ubona nta wakubera umugore, ubundi byarangiye bite kugira ngo Daniela akwegukane? Yaguhaye iki? Wamubonyeho iki? Naho rero Amalon atumva ntukabivuga untunze urutoki, kubera ko iyo uri kuntunga rumwe izindi enye zose ziba zikurebaho. Aba bombi bahise baseka maze Amalon ahita amubwira ati rero Daniela atandukanye n'abandi bakobwa bose n'aba ntarigeze kumenyana nabo. Cya mbere cyo ni umwana mwiza, aratuje, acisha make, mbese nta kintu na kimwe cyatuma utamukunda. Ikindi kandi ni na mwiza, nawe usanzwe ubyibonera. Damas rero yahise amubwira ati icyo kintu rero uvuze cyo gutuza ahubwo rwose ugisezere, niba atuje noneho akaba ahuye na Victoria wanjye nawe uramuzi, ubwo rwose ibyo gutuza uhita ubyibagirwa. Bose rero bahise baseka maze Amalon ahita abwira Damas ati ariko nyine urabizi ko Victoria nawe afite nyine impande nziza kandi nyinshi, kubera ko niyo mpamvu turi hano, ni nayo mpamvu nawe wamuhisemo kugira ngo akubere umugore. Naho rero Damas atumva njyeweho rwose ndi umunyamahirwe cyane, naratomboye kuba narahuye na Victoria ndetse akaba yaranyemeye. Victoria nyine ni umwana mwiza, nuko gusa zari burage nari nibereyemo. Umunsi wakurikiye rero Vincent na Jackie nabo baraje, gusa nyine uyu munsi Daniela yari yiriwe mu cyumba kubera ko yari afite ibintu byinshi byo ku kazi byo gukora. Boss we ntabwo yari yigeze amuha amahoro, n'ubundi yakomezaga amusaba amaraporo y'ibintu runaka. Byasaga nkaho rero n'ubundi adatuje. Yagumye rero mu cyumba amasaha nyine kugira ngo nibura abanza atunganye ibi ngibi. Hanyuma rero igihe Vincent yazaga ndetse na Jackie bagiye kwakirwa na Amalon, Damas ndetse na Victoria, barabakiriye rero ndetse rwose barabishimira. Hanyuma Victoria yahise afata Jackie n'ubundi bajyana mu cyumba na bajya kumwereka imyenda kugira ngo amuhitiremo, nyamara byarangiye amuhitiyemo nk'ibyo n'ubundi na Daniela yari yamuhitiyemo. Byaramushimishije cyane rero uyu mukobwa. Naho rero ku rundi ruhande abagabo bo bari bicariye hanze uko ari batatu bari gutera story, aho nyine Amalon yari ari kubwira Vincent ati ni ukuri ndakwishimiye cyane, nishimiye guhura nawe. Naho rero Damas ari nawe wari inshuti ya Vincent cyane, yari ari kumubwira ati uyu nguyu atutamureba gutya ari kwigira umwana mwiza, atuzi ibintu byamubayeho, atuzi ko se ubukwe bwe bwapfuye ku munsi w'ubukwe. Naho rero Amalon atangaye ati ku munsi w'ubukwe? Ati ubwo se byagenze bite? Ati mbwira. Ati none se umugeni wawe yasanze urwaye sida? Vincent rero yahise amubwira ati njyewe ndwaye sida? Ati ahubwo ni wowe uyirwaye. Nyine bari no guseka. Naho Amalon ati none se mbwira byagenze bite? Ubwo ni nako kandi Damas yari ari kwereka nyine Amalon uko byagenze. Atuzi ati sheri we ngo yashyize ikanzu ngo ku mutwe ngo ariruka, njyewe ntabwo nari mpari, ariko izo nkuru zangezeho, gusa kano kanya babivugaga bari no kubiseka nyine. Damas rero yahise amubaza ati ariko mbabarira umbwire, wumvise bimeze bite umugeni wawe amaze kwiruka maze akaguta aho ngaho? Naho rero Vincent yahise amubwira ati urashaka kumenya uko byari bimeze? Naho rero Amalon ndetse nyine na Damas bati cyane. Vincent yahise abwira Damas ati kugira ngo byumve neza, keretse nawe nibikubaho maze umugore wawe akaguta kuri alitari muri gusezerana,
uwo munsi uzahita rwose umenya ukuntu byari bimeze. Naho rero Damas ati reka ibyo rwose bince kure, ariko nyine Victoria wanjye ntabwo rwose ibyo yabinkora, arankunda kandi nanjye ndamukunda. Naho rero Vincent ati sawa nta kibazo, iyo bitarakubaho n'ubundi muba mukundana buri wese aba akunda undi, nanjye byambayeho umugore wanjye amaze kumbwira ako kanya ko ankunda kandi ndi umugabo w'inzozi ze. Vincent rero yahise ababwira ati ariko icyo kiganiro tukihorere, kubera ko njyewe ndanisonzeye cyane rwose, ndumva nshaka icyo kurya, mutarebye neza umwuka wamperana. Bahise rero batangira guhamagara kugira ngo nyine bakomande ibyo kurya. Naho rero ku rundi ruhande Daniela yashoje akazi maze asanga ba bakobwa bagenzi be mu cyumba, batangiye rero gutera story, ari nako kandi bamupresenta Jackie bari bahuye n'ubwa mbere, gusa yaramukunze rwose. Bose bahise batangira guhuza maze batangira nyine gutera story, ariko nyine Victoria yababwiraga ati hanyuma rero muzabyihanganire nyine nta zindi nshuti mfite, ni mwebwe mwenyine mfite, ubwo nimwe muzajya mumba hafi, maze rwose mugakomeza kumfasha muri byose. Ikindi kandi nyine mubyumve ko nta wundi muntu mfite hafi. Naho rero Daniela yahise ababwira ati ariko ni ukuri nta nubwo rwose inshuti uba uzikeneye, ndakubwiza ukuri inshuti z'abakobwa ntabwo ari abantu beza, kubera yuko nibo birangira basenya ingo z'abandi. Jackie rero yahise amubwira ati nyine iyo ufite inshuti ubundi nyine ibyo byose wirinda kubyinjiramo cyane. Naho rero Daniela atumva ahubwo ugomba kubyinjiramo cyane ndetse ugakanura cyane, gusa bibaye byiza inshuti z'abakobwa ntiwakorerwa unazigira. Kuri njyewe ahubwo numva no kugira aba fille d'honneur atari ibintu rwose bikenewe, kubera ko abakobwa si beza habe na gato. Victoria yahise ababwira ati gusa ndumva nshonje, ndumva rwose inzara inyishe, ubanza hari twakabaye dushaka ikintu cyo kurya. Bahise rero bafata umwanzuro wo gusanga abasheri babo maze bagakomanda nyine ibyo kurya bose bari kumwe. Bagihaguruka rero telefone ya Daniela yahise isona maze ababwira ko baba bagiye, nta kibazo abanza akavugana n'uwo bari kuvugana. Mu kanya gato ari bubasange hanze. Baragiye rero basanga aba basore nyine aho bari bicaye, dore ko kano kanya Amaroni yari ari kubabwira inkuru y'ukuntu yamenyanye na Daniela. Bose nyine ubona babaye interesi, bayikurikiye rwose mu buryo bushoboka bwose. Hanyuma rero aba bakobwa bakimara kuhayenguka, Jackie yahise nyine abwira Amaroni atumva ati sheri wawe n'umwana mwiza, wahisemo neza cyane rwose. Aba basore bose rero bahise bakubita mu kiganza cya Amaroni bati uwundi niwe wacu, twari tukwizeye, ntabwo wari guhitamo nabi. Tekereza ko n'abakobwa bagenzi be bahita babona ko ari umwana mwiza bakibonana. Naho rero Amaroni atumva noneho tekereza nyine niba babona ko ari umwana mwiza bamubonye ubwa mbere, noneho tekereze njyewe ndi umunyamahirwe rwose kuba narahuye na Daniela, kuko ni umukobwa urenze uko mwaba mubitekereza. Bakiri kuvuga ibi rero yahise areba hirya maze ahita ababwira ati ahubwo ndabona umukunzi wanjye aje. Birumvikana amaso yose yahise ahanga aho yari ari guturuka. Vincent rero agikubitana amaso na Daniela akabona Vincent, bose bahise bamera nk'abantu batunguwe, maze Daniela ahita ahagarara aho yari ageze. Vincent rero yahise avuga ati ni wowe? Naho rero Daniela yaracecetse ntiyagira ikintu asubiza. Bano rero bari hano barebye aba bombi babona ko rwose harimo akantu, bati none se muraziranye? Vincent yahise avuga ati yego. Naho rero Daniela ati hoya. Barababaje bati turafata iki, ni yego cyangwa ni oya? Naho rero Vincent nyine yari umaze kumva yuko Daniela adashaka ko bamenya ko baziranye, yahise ababwira ati urumva nyine twigeze guhura kare, gusa nyine nta kinyabupfura yagize rwose, kubera ko yambwiye amagambo atari meza, yansuzuguye, niyo mpamvu nyine nari ndi kuvuga ko tuziranye. Ubwo batangiye gutongana, birumvikana we nyine na Daniela byatangiye kuba pasono birenze, kuko baratonganye buri umwe wese abwira amagambo undi yishakiye. Amaroni rero yahise abwira Vincent ati ndakwinginze mbabarira rwose tuze, ndetse unavuga amagambo make, kuko uyu nguyu ni fiance wanjye uri kubaha ukabigeza aho ngaho, mbabarira rwose umwubahe, kubera ko ibi bintu ndabona ntakomeza kubirebera gusa.
Vincent rero yahise atuza maze bahita basaba Daniela ko yakwicara. Vincent yahise amubwira ati Daniela, nishimiye guhura nawe, numvise bakuvuga cyane, gusa nyine umukunzi wawe akuvugaho ibintu byiza byinshi. Naho rero Amaloni yahise amubwira ati murakoze rwose gutuza maze mukumvikana, ubwo nyine nta kantu gato kabayeho ariko mugomba kukihanganira, kandi nyine ikindi rwose ntiwongere kubahuka umukunzi wanjye kuko ntabwo nabikunda. Vincent rero yahise afata ikiganza cya Jackie maze atangira kumusoma ati rero kubera nyine uyu mukobwa undi iruhande, uyu mukunzi wanjye nkunda n'umutima wanjye wose, ntabwo yatuma hari undi muntu uwo ari we wese nakubahuka, kubera ko iyo ndi iruhande atuma ntuza. Yatangiye kuvuga amagambo nyine yo kumutera imitoma, nyamara ikintu gitangaje Daniela akibona ibi byose umutima wamuvuyemo, ubona abaye nk'umuntu urakaye, ubona arafushye mu buryo bugaragara, mu maso ye harijima, mbese ubona ibintu byose biramucanze. Aba basore rero batangiye kuvuga bati ariko inzara iratwishe, mureke twihamagarire ibyo kurya. Ubwo nyine batangiye kwihamagarira ibyo kurya, ariko nyamara buri kajeste kose uyu musore Vincent yagakoraga ari no kureba Daniela, bigaragara ko rwose nawe yabaga ashaka ko uyu mukobwa afuha uko byagenda kose. Bari ku meza rero Daniela gufata amafunguro byaramunaniye, maze agakomeza ari guhondamo ifurusheti byanze rwose. Naho rero ku rundi ruhande Vincent wabonaga ko rwose ashaka kumurisha umutima, yari ari gutamika Jackie, ari nako kandi acisha bakamusoma, ubona ko rwose ari couple iri romantique. Damas rero yahise ababwira ati uwabareba yatekereza ko ahubwo ari mwe mugiye kwimariya, ntawabishidikanyaho. Naho rero Amaloni yarasetse atuzi ko nanjye ariko ndi kubibona. Jackie rero yahise ababwira ati nyine nizere ko bitababangamiye, kubera ko Vincent ni umusore uri romantique cyane, ndamukunda cyane kandi nawe arankunda, mbese nkunda n'uburyo ankundamo. Ibi byose noneho uko yabivugaga niko rwose wabonaga Daniela yenda nko gusara, wabonaga yabuze ahantu arigitira, wabonaga icyaba cyiza ari uko nk'isi yakwasama ikamumira, kuko wabonaga rwose ibintu biri kubera ahangaha byamurenze. Jackie rero akimara kuvuga ko Vincent ari romantique, Daniela yahise atangira gutekereza ibihe byiza bagiranye. Yatangiye gutekereza ukuntu buri gihe iyo babaga bari kumwe Vincent yabaga akikiye Daniela, ndetse ari nako amutamika, ndetse ko rwose atajyaga amwicara kure, buri gihe yabaga amufashe ku rutugu, mbese yaramukundaga ku buryo yabaga atewe ishema no kugendana nawe. Yaragiye rero amera nk'umuntu watakaye mu bitekerezo, maze mu kanya gato abaye nk'umuntu nyine ukangutse. Yasanze rero Jackie n'ubundi ari kubwira umukunzi we Vincent ati sheri, ni ukuri ukuntu uteye ndabikunda cyane. Naho Vincent ati urakoze mukunzi, kandi rwose urakoze kunzi neza. Amaloni rero yahise ababwira ati ni ukuri nkurikije ukuntu hano hantu ari heza, ndetse n'ukuntu turi kuhagirira ibihe byiza, ndifuza ko indi couple muri twebwe izakenera gukora ubukwe, twazongera tukahagaruka gutya tumeze. Naho rero Vincent ati cyane ni ukuri ndagushyigikiye, gusa ndakeka ko ari twebwe tuzahaza mbere. Naho rero Amaloni ati gute se mwahaza mbere kandi ngewe naramaze kwambika umukunzi wanjye impeta? Vincent rero yahise amubwira ati felicitation, ariko nanone kugenda mbere ntabwo ariko kugerayo mbere ntibyagutangaza tugutanze, ibintu byacu tukabyihutisha cyane. Batangiye guseka rero, ndetse bakomeza nyine no kugenda batera amaburage, nyamara Daniela we ntiyasekaga, ntiyavugaga, wabonaga yabishye, yari yabihiwe rwose mu buryo bugaragarira buri muntu wese. Nyamara ukuntu yari yaje hano ahishimiye, ndetse n'ukuntu yari asohotse mu cyumba cyabo avuga ko ashonje cyane, noneho ari burya ibyo kurya byo kuri iyi hoteli byose maze akabimara, ariko byarangiye atabashije gukozamo n'ifurusheti na rimwe. Sinzi ukuntu rero Damas yarebye ku isahane ya Daniela maze asanga ntiyigeze akora ku byo kurya, nyamara abandi babimaze. Yahise amubwira ati ariko Daniela, niba utabikunze twagutumiriza ibindi nta kibazo. Naho Daniela ati hoya nta kibazo cy'ibiryo rwose mfite. Vincent rero yahise ababwira ati ariko birashoboka ko atari ikibazo cy'ibiryo, ahubwo hano hashobora kuba hari abantu atishimiye. Yahise rero akomeza ababwira ati iyo wicaye ahantu
hari umuntu utishimiye uba wumva rwose umwuka we uri kuguheza umwuka utabasha kugira ikintu ushyira mu nda. Ubwo rero nanone bahise batangira gutongana mu buryo rwose bweruye ndetse banarebana nabi. Damas yatangiye kubaza Vincent ati ariko se Daniela yaje ejo none nawe waje uyu munsi, ubundi hari ikihe kibazo gituma rwose muri kurebana y'ingwe? Naho Vincent ati munyihanganire, hari igihe rwose abantu bahura ariko ntibahuze habe na gatoya. Ni nako kandi yahise anahaguruka yigendera. Umukunzi we rero yahise amukurikira amwiruka inyuma amubaza ati ariko se hari ikihe kibazo mu by'ukuri, niba nyine mwahuye ntibigende neza nicyo cyatuma urakara kugeza kano kanya? Damas rero yahise ababwira ati ariko hari ikintu nketse, ushobora gusanga Daniela ari kwibutsa Vincent wa mukobwa wamuhemukiye, wa mukobwa bari bagiye gukora ubukwe, akaba ariyo mpamvu yivumbuye kuriya. Nyamara Daniela nawe yahise ahaguruka maze agenda rwose ubona ko nawe nyine yivumbuye, dore ko bari kumubaza ikibazo gihari mu by'ukuri, maze akababwira ko nyine nta kibazo na kimwe, ari uko nyine abantu bashobora guhura ntibumvikane. Nawe yasubije nk'ibyo kandi Vincent yabasubije. Jackie rero yaragarutse maze ahita abwira aba bari basigaye aha ati ariko ni ukuri ntababeshye, ntabwo ndi gukunda ibintu biri kubera hano, dukwiye gushaka icyo gukora maze tugakemura kino kibazo rwose bikiri mu maguru mashya. Nyamara Daniela wari ugiye yizunguza nawe rwose ubona afite umujinya mwinshi, agiye kwinjira mu cyumba yahise asanga na Vincent nawe ahagaze hano imbere y'iyi nzu nyine, nawe byamuyobeye yifashe mu mutwe ari kureba hirya akareba hino ubona byamucanze. Daniela yahise amubaza ati ibi ngibi ni ibiki, uri hano ute? Naho rero Vincent ati ahubwo wowe urakora iki mu nshuti zanjye? Daniela yahise amubwira ati inshuti zawe se ni izawe gusa, ahubwo se buriya Jackie arabizi kuri umugabo nyine utajya ukomera ku ijambo rye, umugabo uca inyuma n'uwo bahuye wese arabizi ko rwose utari umugabo mwiza. Ibyo bintu byose arabizi. Ntabwo rero njye nareka rwose agwa mu ruza rwita ikiziba, ngomba kumubwira buri kimwe cyose. Naho Vincent ati uri kwigira nkaho rero umufitiye impuhwe, muhuye uyu munsi ntabwo umuzi, ikindi kandi ntabwo ukwiye kujya hagati y'ibyacu kubera ko nawe ufite ibyawe ugomba kwitaho, ibyacu ukabireka ntabwo ukwiye kubyivangamo. Batangiye n'ubundi gutongana maze rwose urusaku ruragenda ruba urusaku. Daniela yakomeje gusakuza ati Jackie nubwo ntamuzi ariko ikigaragara cyo ni umwana mwiza, ntabwo agukwiriye, akwiriye undi musore w'umwana mwiza utari wowe rwose nta n'umugore n'umwe ukwiriye kuri iyi si. Naho rero Vincent wari wamaze kurakara yahise amubwira tuzi n'ikindi, ubundi ni wowe kintu kibi kigeze kimbaho mu buzima, mbese ni wowe kosa naba narakoze mu buzima, kugukunda ni ikosa nakoze nzahora nicuza. Akimubwira ibi ngibi rero Daniela yahise atangira kumusunika ubona ko rwose bagiye kurwana, gusa babandi nabo bari kumwe bumvaga urusaku, bari baje berekeza aho bumva bari gusakuriza, basanze neza bagiye gufatana ngo maze barwane. Bahise rero batangira kubakiza, gusa ibintu byagaragaraga nk'aho bitangiye gufata indi ntera ndetse bikomeye kurenza uko babitekerezaga. Nyamara bari hano bose nta muntu n'umwe wari uzi ikibazo cya nyacyo gihari, kuko byari bizwi na Vincent na Daniela gusa bo nyine ubwabo. Bavuye hano rero maze Vincent ahita agenda ahagarara wenyine, yatangiye gukubitagura igikuta agikubita ingumi nyinshi zitabarika. Damas yarahamusanze maze ahita amubwira tumva rero nkubwire Vincent, ntabwo nzi ikiri kujya mbere hagati yawe na Daniela, ariko ndakwinginze ibi bintu rwose bihagarike. Turi hano kugira ngo dutegure ubukwe bwacu, kandi turi hano kugira ngo turyoshye, ntabwo turi hano kugira ngo duhangane. Uko byamera kose ndakwinginze bihagarike rwose, kandi ubihagarike kano kanya. Naho rero Vincent ati ntabwo byoroshye ariko nta kibazo, ndagerageza rwose kubihagarika, ariko sinzi ko ndi bubishobore. Naho rero Amalone ndetse na Daniela mu cyumba, Amalone yari ari kubwira Daniela ati ariko se ubundi uriya musore yagukoze iki? Naho rero Daniela ati reka ibyo tubyihorere, ahubwo nyine tugomba kuva hano byihuse, tugomba rwose kwitahira.
Amaroni ati ntibyashoboka, urumva nyine inshuti zacu zaratwitabaje kugira ngo tuzibe hafi tubane nazo, kandi nawe urabizi ko nyine Damas na Victoria bari gutegura ubukwe, barifuza rero ko twababa iruhande muri buri kimwe. Nyamara Daniel akimara kumva ibi yahise yumva ko rwose igitekerezo yari agize atari icya nyacyo. Yahise abwira rero Amaroni ati ariko ni nabyo, ntabwo twasiga inshuti zacu gutya gusa, kandi ikindi nta nubwo rwose naha amahirwe umuntu wanteye umujinya wo kumwereka yuko naba mvuye hano kubera we, ubwo n'ubundi naba mweretse ko nyine ari umuntu urenze. Tugomba kuguma hano kandi nyine tugakomeza kuryoherwa n'ubuzima bwa hano. Amaroni rero yaramuhobereye maze aramubwira ati sheri, ni ukuri sinjya nishimira rwose kukubona ubabaye, noneho iyo mbona nyine ufite stress zingana gutya birampangayikisha, mba nshaka kukubona wisekera kwa kundi nyine uba wimereye neza wishimye. Ndakwinginze rwose gerageza utuze, nubwo nyine ntazi icyo mupfa, ariko ni ukuri nimugerageze rwose mwumvikane, nibura tubikorere izi nshuti zacu twaje gushyigikira. Daniel yahise amubwira ati yego rwose ndagerageza, nubwo nyine ku ruhande rw'iriya nyamaswa ntazi icyo itekereza, ni nuko yavugaga nyine. Naho rero Amaroni ati ariko ni ukuri rwose wimwita inyamaswa kubera ko yitwa Vincent, kandi mugerageze mukemure ibibazo mufitanye, kuko simpamya ko hari ikintu gihambaye cyaba cyabaye hagati yanyu. Ku rundi ruhande rero kandi Jackie nawe yifuzaga kumenya ikiri kuba. Yahise rero abaza Vincent ati ariko se mbabarira umbwire, ubundi Daniela ni irihe jambo yakubwiye ryatumye unanirwa kwihangana? Naho rero Vincent ati none se niki kikubwira ko ari we watangiye? Niki kikubwira ko ari we munyamakosa? Jackie rero ati nuko wowe nkuzi uri umukunzi wanjye, ndabizi ko rwose utakwiyenza ku muntu nta kintu kibaye. Ibyo ari byo byose uwo muntu agomba kuba hari icyo yakoze, kuko niwe ugomba kuba yatangiye. Vincent rero amubwiye ati urakoze kungirira icyizere, ariko se wambabarira sinkubwira icyabaye uyu munsi? Naho rero Jackie ati nta kibazo, ubwo nyine niwumva utuje ukumva wakwirekura ukambwira, nta kibazo uzabimbwira. Bahise bahoberana rero, maze Jackie abwira Vincent ko amukunda. Vincent rero nawe yahise amubwira ati nanjye ndagukunda, gusa ibitekerezo byari biri kure, kuko rwose izi couple zose zaje hano zizi ko zije kuryoshya, ariko nyamara ibyari ukuryoshya ahubwo byari byabaye ubuzima bubishye, kuko bari bari kubihirwa kurenza ikindi gihe icyo ari cyo cyose. Umunsi rero wakurikiye Damas yarabicaje bose, maze yongera kubibutsa icyabazanye hano, ababwira ko rwose atifuza kuza kongera kubona abantu batumvikana. Naho rero Vincent yahise amubwira ati njyewe rwose ntabwo ndi bwongere kugira ikintu na kimwe nabwira Daniela. Daniela ati nanjye nuko nta kibazo rwose na kimwe mfite. Nyamara bari kuvuga ibi ngibi kubera ko Vincent yari yicaranye na Jackie, bari no kwisomanira, ndetse rwose ari nako anyuzamo maze akamwegamiza mu gituza. Uyu musore yari romantique byo rwose mu buryo bugaragara. Nyamara uko Daniela yarebaga ibi ngibi wabonaga kwihangana byanze, ukabona gufuha biramwishe. Amaroni rero yahise ababaza ati harya uyu munsi turakora iki kindi, ko ntekereza ko nyine tumaze guhana amahoro nta kibazo na kimwe kirimo? Naho Damas yahise amubwira ati ubu ngubu tugiye kujya kuri pisine koga. Bose rero bahise bajya muri pisine nyine nk'amakupure, buri wese ari kumwe n'umukunzi we. Nyamara aho nyine Daniela yari ari amaso ntabwo yavuga kuri Vincent, dore ko bo rwose bari baniryoheye, kubera ko Vincent yari ateruye uyu mukobwa Jackie, ari kujya yoga amufashe mu maboko, ari nako anyuzamo kandi akamusoma. Ubona rwose couple yabo iri romantique mu buryo budasanzwe. Wabonaga rero ko rwose Daniela yarakaye, kubera kuko yabitegerezaga, yahitaga yibuka ibihe byiza yagiranye n'uyu musore, maze ukabona agahinda karamwishe, ndetse rwose ukabona bisa nkaho urukundo arimo atarwishimiye na gatoya, ahubwo nyine afite ishyari uyu mukobwa uri kumwe na Vincent kano kanya. Kano kanya rero nanone bakiri mu mazi, sinzi ukuntu Vincent yakubise amaso Daniela, maze nawe ahita atekereza ukuntu nyine kera
babaga bari kumwe, Daniela ari kumubwira atumva uri umusore mwiza cyane, naho rero Vincent nawe akamubwira atumva uri umukobwa mwiza cyane, nkunda isura yawe, nkunda ukuntu useka, mbese nkunda buri kimwe cyose. Uwo munsi rero kandi Daniela yahise amubwira atumva mba numva nifuza kuzabyara umuhungu musa, useka nkawe, ufite amaso meza nk'ayawe, noneho ikirenze kuri ibyo akazaba afite umutima mwiza nk'uwawe. Vincent rero yahise amubwira atari ko nanjye ni ukuri ndifuza rwose kuzabyara umukobwa musa, ufite iyi sura yawe, useka nkawe, urumva ukuntu yaba ari mwiza. Aturumva ukuntu uwo mwana yaba ari mwiza cyane. Bose rero barasetse, maze Vincent ahita amubwira atari ko tukiri aho ngaho, ubundi wifuza ko tuzabyara abana bangahe? Daniela ati numvaga nzabyara 7 ariko ntacyo nzahagararira kuri 6. Vincent rero yahise afata umusego maze arawikorera atangira kugenda, naho rero Daniela yahise amufata ati hanyuma se urahunze? Naho Vincent aseka atumva ati abana 6 banteye ubwoba, ati none se mbwira urumva witeguye abana 6 kuzabasha kubarera? Daniela rero aramubwira ati cyane rwose nditeguye, njyewe se ntubizi ko nta kintu na kimwe cyananira? Vincent yahise amubwira ati ok, noneho nanjye ndahari, ndabizi ko icyo nzakora gusa ari ukuba gutera. Naho rero Daniela ati izo ntabwo arizo nshingano zawe kubera ko ufite n'izindi nyinshi. Vincent ati ndabizi, atari ko nyine ku itangiriro iyo niyo nshingano yanjye ya mbere. Bahise batangira guseka maze batangira guhoberana, ari nako Vincent amubwira ko amukunda, Daniela nawe ariko amubwira ko amukunda. Muri kano kanya Vincent byagaragaraga nk'aho ibitekerezo bye byagiye, amaso yayahanze kuri Daniela ari kumutekerezaho, ndetse atibwa yuko rwose ari kumwe na Jackie. Wabonaga bisa nk'aho yibagiwe ko ari kumwe n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa rero yatangiye kumukomanga ati sheri uri gutekereza iki ko mbona rwose wagiye kure? Naho rero Vincent yabaye nyine nk'umuntu ukangutse, ariko ahita amubwira ati ntacyo sheri, ntacyo rwose. Uyu munsi rero mu masaha y'ijoro Daniela gusinzira byaranze rwose, yakomezaga yitekerereza kuri Vincent. Wagira ngo nicyo kintu cyonyine yari afite cyo gutekereza, dore ko yari ari gutekereza hahise habo, ari gutekereza buri kimwe cyose cyagiye kiba mu buzima bwabo. Ibitotsi rero byaragiye birabura burundu, nyamara ku rundi ruhande Vincent nawe yari ari kwigaragura, gusinzira byanze. Bari bari gutekereza ibintu bimwe, wagira ngo rwose ubwonko bwabo bwari bwabaye connecte ku buryo batangira gutekereza ibintu bimwe. Hanyuma rero Daniela yarabyutse buhoro maze aragenda ahagarara kuri bariko iruhande nyine rwa pisine, atangira gutekereza. Ahari nyine yari ari gufata akayaga, yatekerezaga ko mu kanya ari bumere neza maze agasubira kuryama akaba yasinzira. Nyamara Vincent nawe wari wabuze ibitotsi, nawe nyine yarabyutse mu buriri, nawe yumva nyine agiye gufata akayaga, ariko yatunguwe no gusanga aho yari agiye ari naho nyine Daniela ahagaze. Yahise amubaza ati kubera iki utasinziriye? Naho rero Daniela ati wowe se ko nawe utasinziriye? Vincent yahise amubwira ati ndifuza yuko tuvugana. Daniela ati ngewe nta kintu na kimwe mfite cyo kuvugana nawe. Yahise nyine amera nk'ugiye gusubira no mu nzu. Naho rero Vincent yahise amufata akaboko maze aramugarura, atari ko ndeba ufite ubwoba, kubera iki mbona uri kuntinya? Uri gutinya se ko nshobora kugukoraho maze ngakangura urukundo rwari rusinziriye? Ubwo kandi yabivugaga ari kumwegera cyane, ari nako ari kumureba mu maso nk'umuntu rwose ushaka kumusoma. Naho rero Daniela ati ngewe nta muntu n'umwe ntinya, ahubwo se uranshakaho iki? Ngewe nahunze uriya mujyi twabagamo kandi ni wowe nari mpunze, nijye ngo ngusigire amahoro yawe, none uranshakaho iki? Wandikiye amahoro yanjye nanjye? Vincent rero yabitekerejeho neza maze ahita asubiza Daniela ati nibyo rwose ntacyo ngushakaho. Yahise rero ava hano ahasiga nyine Daniela maze ahita yinjira mu mazi atangira koga. Nyamara hari hakonje cyane, hari no mu masaha y'ijoro, ariko wagira ngo ibintu byose yari ari gukora kano kanya ntabwo rwose yabaga yabitekerejeho. Gusa yari afite umujinya mwinshi cyane kubera ko yicuzaga impamvu yongeye guhura n'uyu mukobwa, akumva rwose biramubabaje kuba bongeye guhura kubera ko
kongera guhura byabaye nk'aho byabyukije amarangamutima yose yari asinziriye muri we, yongeye kumera nk'aho yongeye gutangira gukunda uyu mukobwa nk'uko yamukunze ku munsi wa mbere, kandi yarabibonaga ko noneho bidashoboka kuko buri wese yari afite umukunzi. Daniela rero nawe yahise agenda maze yinjira mu cyumba bari bari kuraramo. Akinjira yasanze Amaroni yakangutse maze aramushaka aramubura. Yaramubwiye ati kubera iki wicaye nta Amaroni? Ati nakubuze, ahubwo nari ngiye kuza kugushaka. None se byagenze bite? Naho Daniela ati nari nabuze ibitotsi. Amaroni yahise amubwira ati ariko sheri, ndifuza kumenya ikintu uriya musore yagukoreye kubera ko warahindutse cyane mu buryo bugaragara. Ibi bintu ntabwo byajyaga bikubaho mbere. Naho rero Daniela ati nta kintu na kimwe yankoze, kubera ko se yankora iki cyatuma nyine ibintu byose bihinduka? Oya rwose ntacyo, ahubwo nyine ndakeka ko ari uko ibintu byose nakoraga byahindutse. Ubundi narakoraga cyane ndetse rwose ngasinzirira ku kazi, none ubu rero mba mfite umwanya munini w'ikiruhuko ku buryo ahari nyine aribyo ntari kumenyera. Amaroni rero yahise amubwira ati nari ngize ubwoba, gusa nyine mukunzi urabizi ndahari kandi ndagukunda, ndahari ku bwawe. Igihe icyo ari cyo cyose waba ufite ikibazo jya umbwira rwose, urabizi ko mpari kandi kugira ngo ngutege amatwi. Umunsi rero wakurikiye Jackie aba ari gushaka amavuta ye yayabuze ahantu hose, maze akajya mu kabaga ka Vincent agashakisha. Yagiye kubona abura mu mufuka w'ibaga harimo nyine impeta iri mu kantu kayo rwose, bigaragara nk'aho uyu musore yiteguye kuzaporopoza Jackie. Jackie rero akibibona yarishimye maze ahita afata aka kantu agasubizamo. Ibyishimo rero byari byamurenze, yarasohotse hanze ahita asanga ba bagenzi be nyine bari muri pisine. Yahise atangira kubwira Victoria atumva ndishimye ntabwo ushobora kubyumva, uzi ko se ushobora gusanga Vincent yitegura kuzamporopoza muri iyi weekend? Impeta nayiboneye neza mu kavarize ke, nta kindi kintu rero yari gukoramo. Ashobora kuba yarumvise tugiye kuza hano maze agatekereza ko ariho hantu heza ho kumporopoza. Gusa ndumva nishimye, sinjye nzabona umunsi ugera. Kano kanya rero ari kuvuga ibi ngibi, Daniela we nyine yabaye nk'uwitaza kuko yari ababaye cyane, yumvaga umutima uri kumurya, yumva rwose ahari ibintu ari kumva ari kurota. Yatangiye gutekereza rero umunsi Vincent amuporopoza, ukuntu yari afite mashine yicaye muri salo, akazi kamurembeje, maze Vincent akaza akamupfukama iruhande afite n'impeta. Naho rero Daniela ntabimenye kubera ukuntu akazi kari kabaye kenshi. Yagiye kumva yumva rero Vincent aramuhamagaye, maze Daniela ahita amubwira ati sheri, akazi kabaye kenshi cyane rwose ku buryo ndi kumva ntahumeka. Naho rero Vincent yahise amubwira ati ariko hano hari n'akandi kazi kagutegereje. Byabaye ngombwa ko Daniela ahindukira maze ahita asanga uyu musore yiteguye rwose kumuporopoza. Vincent yahise amubwira ati mukunzi wanjye ndagukunda cyane kandi ni ukuri wahinduye ubuzima bwanjye ibyishimo. Hanyuma rero ndakwifuza iruhande rwanjye, ni wowe mukobwa wenyine nakunze kandi ni wowe nifuza kuzakunda ubuziraherezo, kuko umutima wanjye nta wundi mukobwa n'umwe nzigera nkutuzamo. Uri byose byanjye, uri ibyishimo byanjye, uri ahazaza hanjye. Niwumva nyine mvuze kuri byose ujye wumva ko uri isi yanjye. Kano kanya rero Daniela yahise amubwira ati ariko nanjye uri byose byanjye kandi nukuri uri umugabo w'inzozi zanjye. Ibyo rero nabivuze amubwira ko rwose amwemereye kumubera umugore, ari nako kandi amuhereza ikiganza, maze Vincent akamwambika impeta. Aba bombi barahagurutse barahoberana, maze Vincent aterura Daniela amuzengurukana muri salo yose, dore ko nyine uyu musore n'ubundi yari umusore w'ibigango kandi rwose yakundaga guterura umukunzi we cyane. Ibi byose rero Daniela yamaze kubitekereza maze agahinda karamwica. Yumvise ababaye cyane kuba hari undi mukobwa agiye guporopoza. Yarahindukiye rero maze ahita abwira Jackie ati none se urumva witeguye gushakana n'umugabo nka Vincent? Bose baramurebye. Naho rero Victoria ati umugabo nka Vincent? Ati none se ushatse kuvuga iki? Daniela rero aramubwiye ati none se uramwizeye? Ngiye mbamara rwose mutaberanye. Batangiye kumubaza bati kubera icyo uri kuvuga ibyo bintu byose? None se Vincent yaba yaraguterese? Tubwize ukuri, tubwire rwose niba yaraguterese. Nawe ati hoya. Naho rero Jackie yaramubwiye ati ariko njye n'umukunzi wanjye ndamuzi kandi ndamwizeye,
ndamukunda n'umutima wanjye wose, wowe rero nibwo mugihura urumva ko rwose utamuzi habe na gatoya. Bakomeje rero kumuhata ibibazo, maze Daniel arababwira ati yego nyine ntabwo Vincent amuzi, ariko nzi abandi basore bameze nka we. Bahise bamubaza ati none se tubwize ukuri, Amaroni aguca inyuma? Naho rero Daniel ati hoya rwose ntabwo aca inyuma, ni umwana mwiza cyane. Jack rero yahise amubwira ati none se uri kumva ari gute nyine njyewe sheri wanjye yaba anca inyuma kandi nyine agendana n'aba basore bandi b'abana beza ko bavuga ngo mbwira uwo mugendana ndakubwira uwo uri we? Ubwo se ntabwo uhita wumva ko nyine Vincent nawe ari umwana mwiza? Ndetse rwose Jack yahise yivumbura maze ahita yigendera kubera ko yumvaga uyu mukobwa atangiye kumuca intege mu buryo bugaragara, kandi koko ni nabyo byagaragariraga amaso, kubera ko Daniel wabonaga yifuza ikintu cyose cyatuma Jack acika intege maze ahari agahagarika urukundo na Vincent, kandi byasaga nkaho bidashoboka urebye aho byari bigeze. Ku rundi ruhande rero abasore nabo baba bagiye muri siporo maze bakitegereza Amaroni, bose bakamubwirira rimwe batari ko rwose urasa neza, biratangaje ukuntu usa. Yahise ababwira ati ariko ntabwo bitangaje, none se ubundi wagira fiyanse nka Daniel maze ugasa nabi? Ahubwo ntacyo murabona. Daniel rega n'umukobwa urenze, iyo ari mu buzima bwawe rwose uba wumva nta kintu na kimwe ubuze kuri iyi si. Yavuze ibi rero maze bisa nkaho rwose Vincent nawe bimubabaje, nawe yari atangiye gufuhira uyu musore wakundanaga rwose na Daniel. Wabonye rero bibaye nk'ibimubabaje maze areba hirya. Ku rundi ruhande rero Victoria yasigaye ari kubwira Daniel atari ko ni ukuri gerageza rwose kudaca intege umushuti wacu, kubera ko urabona ko bimubabaje, akunda umukunzi we cyane. Hanyuma rero ibintu mubwiye urabona ko rwose atabyishimiye, kandi ikindi turi hano kugira ngo twishime, nta mpamvu rero zo kumva ibintu bibabaje. Daniel yahise amubwira ati ntabwo nzongera rwose, ntabwo nzongera kumubwira ibintu nka biriya, ariko ni inama nari ndi kumugira gusa. Bavuye hano rero maze nyine bajya gukina umukino bagombaga nyine gukina, wa mukino wa action na verite. Hanyuma bari gukina sinzi ukuntu nyine hari hagezweho Vincent maze avuga ko ari verite ari buze kuvugisha ukuri nyine ikintu bari buze kumubaza. Kano kanya rero Daniel yahise yitanguranwa ko ari we rwose uri bumubaze. Baramuretse rero kugira ngo amubaze, maze ahita amubaza ati mu buzima bwawe waba warigeze uca inyuma umukobwa mukundana maze ukamubabariza umutima? Birumvikana nyine byari pasano rwose mu buryo budasubirwaho. Vincent akimara kumva ibi yaramwitegereje, naho rero Daniel ati subiza, yanamurakariye rwose. Vincent ati igisubizo ni hoya. Naho rero Daniel ati wibeshya, nguhaye andi mahirwe, waba warigeze uca inyuma umukobwa mukundana maze ukamubabariza umutima? Vincent ariko navuze ko ari hoya. Naho rero Daniel yatangiye gusara, ati umusore w'umubeshyi gusa udashobora kwemera ikintu na kimwe yakoze mu buzima, kubera iki uri umubeshyi? Batangiye rero gutongana hafi kurwana, maze rero Amaroni ahita afata nyine Daniel kuko ibintu byari bimaze guhindura isura, bari batangiye gutongana mu buryo rwose bukabije. Damas rero yahise ababwira ati gute ibi bintu mwabikomeza gutya, kandi nyamara wari umukino twari turi gukina, kubera iki muhisemo bigira intambara? Kano kanya rero kubera ukuntu Daniel kwihangana byanze, yahise asohoka, ari nako kandi na Vincent nawe yahise asohoka ariko anyura mu wundi muryango. Abari basigaye hano rero bose basigaye barebana bari kubaza Amaroni bati tubwire ubundi hari ikibazo ki hagati y'abariya bombi, kuko rwose turahamya yuko nta kuntu Daniel atabera bikubwiye. Nawe ati ni ukuri simbabeshye, ntacyo nzi rwose, ahubwo nanjye nicyo kibazo ndi kwibaza. Barahindukiye rero bareba Jackie bati tubwire ubundi Vincent yakubwiye ko bapfa iki? Naho Jackie ati ntababeshye rwose ntacyo nzi, kuko yambwiye yuko ari uko nyine bahuye maze ntibumvikane, ariko ikintu bapfa ntacyo nzi. Gusa igitangaje ni uko batameze nk'abantu bafitanye urwango rwa vuba. Urabona ko bano bantu ikibazo cyabo gikomeye, kandi wagira ngo ni ikibazo rwose kimaze iminsi. Ibi bintu bishobora kuba bikomeye kurenza uko twabitekerezaga. Hanze rero Daniel
yatangiye nyine gushakisha ahantu Vincent yaba ari. Yamubonye rero ahantu yari ahagaze, kubera ko ahantu bakundaga kujya hari hamwe rwose, hari kuri pisine. Yasanze yihagarariye ari kwitonganya ati cyakoze rwose havumwe umunsi namenyaniyeho na Daniela, havumwe umunsi namukunze, kuko niwo munsi nikururiye ibyago. Reba kumwibagirwa byarananiye, kandi nyamara icyo ari kunkorera ni ukunteza ibyago gusa. Daniela rero akigera hano yahise amubwira ati umva, ndashaka ko tuvugana. Naho Vincent atuze inshuro zose nabikubwiye, maze ukambwira ko rwose ntacyo ufite cyo kuvugana nawe, hanyuma se kano kanya cyaba kibonetse. Naho rero Daniela atereka ibintu by'ubwana, ndifuza kuvugana nawe, ariko mbabarira umbwire ni gute nyine useduiza umukunzi wawe imbere yanjye ubizi neza ko mpari, ubugira ngo se nkunde mfuhe. Naho rero Vincent atariko byarakoze, kubera ko rwose warafushye, umutima urenda kuguturikana. Naho rero uyu mukobwa ati ngewe mfuha? Ntabwo rwose nshobora kugufuhira habe na gatoya. Vincent rero yaramufashe maze rwose amureba mu maso, yaramubwiye ati ngaho mbabarira umbwire undeba, ntabwo nkumbuye? Uri kumva utankumbuye? Ntabwo ukinkunda se? nta gatima na gatoya ufite kantekereza? Naho rero Daniela ati hoya rwose ntabwo ngukumbuye. Vincent rero yakomeje nyine kumureba mu maso, ari nako kandi amubwira amagambo menshi ati urakeka se ko njyewe nakwibagiwe? Urakeka ko ntakikwibuka? Ndacyagukunda rwose nk'uko nagukundaga. Yaramurihebye, barakomeza bararebana, maze bose bisanga bari gusomana. Baratwawe rero barasomana rwose nk'aho bakundana. Nyamara ikibabaje ni uko Jackie nawe yaje ari gushaka umukunzi we, maze agahita asanga aba bombi bari gusomana. Yahise ahagarara aho yari ageze amera nk'isitati, nyamara na ba bandi bose bari bamukurikiye baje kureba nyine aho aba bombi bagiye, bahise babona bari gusomana, maze ibintu birabarenga. Dore ko nyine Amaroni wese aza yiruka, maze ahita akurura Vincent. Yatangiye kumukubita inshyi n'imigeri bivanze, ubona nyine ibi bintu bimurenze. Yari ababaye, agahinda kari kamwishe. Kano kanya rero Daniela we yarahagaze amera nk'umuntu ufashwe n'amashanyarazi, yari yabuze ikintu akora, ntabwo yari ari kunyeganyega. Hanyuma rero Vincent yahise yigendera, maze Amaroni asigara ari kwitegereza uyu mukunzi we. Yaramurebye abura ikintu n'iki na kimwe amubwira. Daniela ati mbabarira ngo usobanurire. Naho rero Amaroni ati nta busobanuro bwawe nkeneye. Yahise yigendera, maze Daniela amwiruka inyuma amubwira ati mbabarira ngo usobanurire. Amaroni yahise amubaza ati none se agufashe ku ngufu, agusomye ku ngufu? Naho rero Daniela ati hoya. Amaroni ati niyo mpamvu nyine nta busobanuro bwawe na butoya nkeneye. Nyamara ku rundi ruhande Jackie yari ari kuvuga ati nkabibona impamvu rwose uyu mukobwa ahora ambwira yuko Vincent atari mwiza kuri njyewe, tudakwiriye gukora ubukwe, tudakwiriye kubana, tutanaberanye. Nuko rwose bajyaga banca inyuma, bari basanzwe babikora, ahari basanzwe baziranye. Niyo mpamvu nyine bahuriye hano, buri wese akaba arakariye undi, gusa wabonaga ntawe urabona igisubizo cya nyacyo, ariko abantu bose bari bumiwe. Damas rero yari ari kubwira Amaroni ati gerageza kwihangana, gerageza utuze. Amaroni ati ntuze, umugore wanjye amaze kunca inyuma hano, mwese mureba. Ikindi kandi sinzongera kumwizera n'umunsi n'umwe, kuko ndamubonye ari gusomana n'undi musore, none ngo nihangane. Murumva se nakwihangana binyuze mu zihe nzira? Ntabwo bishoboka rwose. Bakiri aha rero ubona rwose byabayobeye, abantu bose bumiwe. Bagiye kubona babona Vincent arinjiye. Amaroni rero akimukubita amaso yahise n'ubundi aza amusanga nk'ashaka ko barwana, maze ba Damas barafatafata bati hoya rwose. Naho rero Vincent yaje amwegera ati uriya ni umuyegise wanjye, uriya mwabonye ni egise wanjye. Yarongeye abisubiramo, bose bahita batungurwa. Naho rero Amaroni atuvuze ngo iki? Vincent aturiya niwe mukobwa wansize kuri altari tugiye gukora ubukwe. Uriya mukobwa niwe wankatiye ku munsi wacu w'ubukwe, niwe wansize, niwe wambabaje. Uriya mukobwa niwe mukobwa nigeze nkunda ubuzima bwanjye bwose. Abangaba rero bakiri kumirwa, n'ubundi Daniela nawe yahise yinjira ati hanyuma se narindaga ngusiga atari uko wanciye inyuma?
Vincent ati ni ukuri ndarahira ntabwo nigeze nguca inyuma kubera yuko ibyabaye byose byabaye mbere yuko tumenyana. Naho Daniela ati rahira ko utigeze unca inyuma tuziranye. Uyu musore rero yatangiye kumubwira ati hoya rwose byabaye kera tukiga muri segonderi, gusa nyine igihe naje gusangira ari inshuti yawe byabaye ngombwa ko mbiceceka kuko nta hantu nari guhera mbikubwira, ariko ni ukuri sinigeze nguca inyuma, naragukundaga n'umutima wanjye wose, uwo mutima wo guca inyuma ntawo nari kubona, wari umukobwa w'inzozi zanjye. Ubwo nyine abantu bose bari bumiwe. Jackie we yari yifashe ku munwa kubera ko yabonaga ibintu byakaze, nta wundi muntu n'umwe wari ufite ijambo hano kuko n'aba bombi babiri bari kwivuganira. Daniela rero yahise amubwira ati hanyuma niba warankundaga bya nyabyo kubera ko utanshatse ngo maze unsobanurire ibyo byose ko ahari mba naragarukiye ku gihe. Naho rero Vincent atukeka ko ntabikoze, ukeka ko ntagushatse, uzi inshuro zose naje gukomanga iwanyu, uzi ukuntu ningenze mama wawe ngo nibura abe yampana nimero zawe maze akazinyima, uzi neza yuko naje muri uyu mujyi nta kindi kinzanye ari wowe nje gushaka, gusa imyaka yaragiye irashira maze rwose mbona yuko ntacyo ndi kwiruka inyuma, ko ntazongera kukubona, nta nubwo nari nzi yuko utapfuye, sinari nzi ko ukiri muzima. Byageze aho rwose ntangira kwihata kukwibagirwa kubera ko nta yandi mahitamo nari mfite, kubera ko rwose ntatekerezaga ko nshobora kuzapfa nyine ntashatse umugore cyangwa se ntahaye undi muntu amahirwe yo kuba twakundana. Naho ubundi rwose sinigeze ndeka kugutekereza n'umunsi n'umwe, buri joro naragutekerezaga, buri manywa naragutekerezaga kubera ko mfite inzibutso zawe nyinshi, buri kintu cyose cyiza mbonye ntekereza wowe. Abantu bose barumiwe, yavugaga ibintu byose ari kubwira nyine Daniela maze bo bakifata ku matama. Jackie yumvaga ahari ari kurota kuko rwose yumvaga uyu musore ahari atari we bakundanaga. Daniela rero yakomeje gusakuza atari ko kugerageza ugashaka ikintu ukora. Naho rero Vincent ati hanyuma nari gukora iki? Urabizi ukuntu wansize imbere ya pasiteri nta no kumpa amahirwe yo kwisobanura, waragiye uhita utangira kumburuka ahantu aho ariho hose. Utekereza ko nari kugukura hehe? Simaze kubigusobanurira ko ntako ntagize ngo ngushakishe. Daniela rero yahise atuza maze araceceka, yari amaze kumva ko ikosa rikomeye ari we warikoze kubera ko atigeze aho uyu musore umwanya ngo yisobanure. Ahari yaza kumuha umwanya akamusobanurira ibi byose yari ari kumubwira kano kanya, ntabwo ibyabaye biba byarabaye. Nkeka ko n'uriya munsi ubukwe rwose butari kuba bwapfuye, dore ko nyine Vincent yakomeje kumubwira maze agahita amubwira ati uriya mukobwa waje kuvuga biriya byose ntabwo mu by'ukuri ari uko zari impuhwe yari akugiriye, ahubwo yakundaga cyane umugabo wa Sonia. Hanyuma rero yashakaga kumusenyera urugo maze akegukana uriya mugabo. Ni nako byagenze kandi kubera ko nyine utigeze utureka ngo twisobanure nibura n'umugabo wa Sonia yasobanukirwa ibyabaye, byarangiye nabo batandukanye maze umugabo we atangira gukundana n'uriya mukobwa. Ubwo rero icyo yashakaga yari akigezeho, mu by'ukuri wowe yakugize nk'icyambu yambukiyeho kugira ngo agere aho yashakaga. Ibi bintu rero nanone byongeye kubabaza Daniela kubera ko yasanze ataratekereje kabiri mbere y'uko rwose akora ibyo yakoze. Daniela rero yongeye atangira gusakuza atari ko ukuntu nagukundaga ntabwo ibyo bintu byose rwose byari kumbaho, naragukundaga n'umutima wanjye wose, sinumva ukuntu naguhombye kubera akantu gatoya nk'ako ngako. Naho rero Vincent ati ahubwo wakabaye ubyibaza ukuntu wambabaje ubuzima bwanjye bwose, kandi mu by'ukuri ari ibintu rwose nawe utari uhagazeho, ibintu wari ubwiwe gusa, maze ugahita ufata imyaka yose twakundanye n'urukundo rwose naguhaye ukabigira zeru. Abantu bari hano bo basaga nk'amapoto kuko urebye n'abari bari kuganira ntabwo batekerezaga ko hari undi muntu uri hano hantu bari, ahari bari bazi ko bari mu isi yabo bonyine. Abantu bari bumiwe, Jackie yari yumiwe, Victoria yari yumiwe, naho rero Amaroni we byari byamurenze. Damas nta kintu kimwe yari afite cyo kuvuga, bose bari bacecetse bakanuye amaso badahumbya, mbese wagira ngo bari kureba nka filime, kandi filime nayo iteye ubwoba. Bari biteguye kureba uko iyi filime iza kurangira. Vincent rero yakomeje kubwira Daniela ati ntabwo wakumva ukuntu wambabarije umutima, nta nubwo yibukaga ko muri kano kanya afite umukunzi. Hanyuma rero Vincent yahise asohoka hano
maze ahita agenda yiruka. Naho rero Daniela nawe yahise asohoka maze aragenda ajya mu cyumba, abandi nabo barasohotse bajya hanze, bose buri wese ajya ahantu he kuko nta muntu n'umwe wari ufite icyo kuvuga kano kanya. Hanyuma rero Victoria, umwana mwiza cyane, yahise agenda yegera Daniela, yatangiye kumuhendahenda nyine, yatangiye kumuturisha kubera ko wabonaga nyine ibintu bisa nkaho rwose byamurenze. Yatangiye kumubwira ati komera, naho Daniela atumva ndumva rwose ntabasha kwibabarira, ibintu byose narabyangije, urukundo rw'ubuzima bwanjye nararwangije, nyamara uriya musore naramukundaga n'umutima wanjye wose kandi n'ubu ndacyamukunda. Akivuga ibi ngibi rero Victoria yaramubwiye ati none se kubera icyo utagize umuha amahirwe yo kwisobanura? Naho rero Daniela ati nyine nari mbabaye cyane, nari mfite agahinda kenshi ku buryo nyine ibyo ntigeze mbitekereza. Naho rero Victoria ati none se ntubizi ko atari byiza gufata umwanzuro urakaye cyangwa wishimye cyane, kubera ko ushobora gufata umwanzuro ariko ikindi gihe ukazawicuza. Naho rero Daniela ati kano kanya nibwo ibyo byose nsobanukiwe icyo bivuze. Iyo ntaza gufata umwanzuro ndakaye, ahari ntabwo ari uyu mwanzuro nari gufata, gusa nyine nanjye nihaye igihano. Iyi myaka yose nari maze bisa nkaho rwose nari nyibayemo nk'umuntu ufunze. Victoria rero yaramubajije ati none se nyuma y'ibyo byose urumva nyine witeguye gukora iki? Naho Daniela aturebye ntabwo mbizi, ndumva ntakubeshya ibintu byose biri kunyivangiraho. Victoria rero yaramubwiye ati ihangane, ndabyumva ko bitoroshye ariko nanone tuza maze noneho utekereze utuje cyane. Naho rero Jackie we yari yamaze kubona ko rwose icyitwa urukundo cyo nta kirangwa hagati ye n'umukunzi we, ko ahubwo umukunzi we rwose yari amufite nk'umutaka yitwikiriye, kubera ko nta yandi mahitamo yari afite uretse ayo kongera gushyira umuntu mu buzima bwe. Kano kanya yaragiye maze ahita azinga varize ye atangira gusohoka. Hanyuma rero Vincent yaramubwiye ati ni ukuri ndakwinginze umbabarire, ntabwo nari nzi ko nzongera guhura n'uyu mukobwa ukundi, gusa naramukunze n'umutima wanjye wose, umbabarire kuba nkubabaje, umbabarire rwose kuba ngukomerekeje. Naho rero Jackie ati gusa nyine birambabaje, ntabwo ushobora kubyumva, ikigaragara cyo ni uko utigeze unkunda. Naho Vincent ati iyo ahari uyu nguyu ataza kugaruka, ndakeka ko n'ubundi umutima wanjye wari kuzawegukana, ariko nkimubona urukundo rwari rwarasinziriye, rwahise rwongera gukanguka, nongeye kumukunda, numva ntaye umutwe, numva sinzi ukuntu meze. Ubyumve ko ibitekerezo byanjye byahise byongera bijya kuri we ku buryo ntasinziraga. Umbabarire ni ukuri, umbabarire kubw'igihe nagutesheje. Jackie rero nta bintu byinshi yarakeneye kumva, yahise afata akavarize ke ahita akomeza yigendera kuko yabonaga ibi bintu birenze, yumvaga atazi nawe ibintu ari gutekereza. Ku rundi ruhande rero Vincent yarahagaze ku mazi ari kureba nyine amazi, dore ko nawe rwose wabonaga ibibazo byamurenze. Damas yamusanzeyo maze ahita amubaza ati gute wadukora ibi bintu byose? Naho rero Vincent ati mumbabarire ni ukuri, nanjye rwose nta ruhare nabigizemo kubera ko ntabwo nari nzi ko tuzahurira hano, gusa ikintu kimwe nakubwira ni uko uriya mukobwa ari we wenyine nigeze gukunda. Uriya mukobwa niwe nigeze gukunda ku buryo namutangira n'ubuzima bwanjye, naramukunze n'umutima wanjye wose, gusa yambabarije umutima. Kumubura byasaga nk'aho ari igice cy'ubuzima bwanjye nari mbuze, kongera kumubona rero nanone byabaye nk'aho cya gice cy'ubuzima bwanjye cyari cyaratakaye nongeye kukibona maze nkumva nduzuye. None ikibabaje ni uko nyuma y'ibintu byose byabaye n'ubundi nkimukunda. Tekereza ko naramubonye numva ndamukunda nk'aho nta kigeze kiba. Damas rero yarumiwe, hano ho rwose nta kintu cyo kuvuga yari afite, nyamara bakiri kuganira ibi ngibi Amaroni yahise ahabasanga. Vincent rero yacecetseho gatoya ariko ahita abwira Amaroni ati niba rwose ushaka kumva yuko uriya mukobwa nkimukunda niko bimeze, ndakwinginze rwose umbabarire kubera ibintu byose bibaye, ariko nanone sinaguhisha ukuri kubera ko nza hano nibwo twari twongeye kubonana nyuma y'imyaka myinshi yari ishize, ariko nkimukubita amaso urukundo numvise runyuzuye, numvise wagira ngo nta wundi muntu n'umwe nigeze ngerageza no gukunda.
nahise nongera kumukunda nk'uko namukundaga. Rero mumbabarire ku byabaye byose, urukundo nyine ntirwihishira, uko icyo wakora cyose ntabwo bishoboka ko warutwikira. Amaroni rero yahise amubwira ati birumvikana ko mufite ibintu byinshi byo gukemura ndetse n'ibintu byinshi byo kubwirana, gusa njyewe nyine mbaye ngiye. Nawe yahise agenda afata varize ye maze ahita yigendera, dore ko nyine yumvaga rwose yumvise ibihagije ku buryo yumvaga nta bindi akeneye kumva. Ku mugoroba rero mu gahinda kenshi, Daniela yasanze Vincent aho yari ahagaze ari wenyine ubona ibitekerezo byamusumbye, maze ahita amubwira ati ndakwinginze umbabarire ku byabaye kera, umbabarire ku byabaye none, umbabarire kuri buri kimwe. Naho rero Vincent yahise amubwira ati ibyo ari byo byose ntabwo ari amakosa yacu, ni amakosa y'urukundo. Ahari iyo tutaza gukundana bya nyabyo ntabwo tuba twongeye kubonana ngo maze ibi byose bibe, tugire imitima y'abantu twangiza kandi mu buryo tutatekereje. Daniela rero aramubwiye ati nta kintu kimbabaje nko kuba rwose nabashije kubabaza Amaroni n'ukuntu yitwaye neza, yambaye hafi, ariko nanone ntabwo nari kubasha guhisha ko nkigukunda kubera ko rwose ndacyagukunda. Ahubwo se wowe untekerezaho iki? Kano kanya rero Vincent yahise yitegereza cyane Daniela maze ahita amubwira ati uracyankunda? Tekereza ko nanjye nkigukunda ndetse rwose numva bisa nkaho nta kintu cyabaye. Aba bombi bahise bahoberana maze kandi barasomana, nubwo rwose byari mu gahinda kenshi, ariko nanone nta yandi mahitamo bari bafite. Birumvikana rero ko ibyo kuguma hano byo rwose bitari bigishobotse. Bwarakeye maze bose bazinga ibintu byabo, ubundi nyine barataha. Gusa nanone Victoria we yaramwumvaga cyane kuko rwose ibyabaye kuri uyu mukobwa yarabyumvaga yuko nawe aramutse atandukanye na Damasi maze bakazongera guhura ikindi gihe, uko byagenda kose ko uwo bari kumwe yahita amureka. Yanabibwiraga rwose Daniela ati ngiye ndakumva cyane kubera ko nta kintu na kimwe cyantandukanya na Damasi. Turamutse dutandukanye igihe twazongera guhurira n'ubundi nazaba nkimukunda kuko ni urukundo rw'ubuzima bwanjye. Ndabyumva rero nubwo hari abantu babibabariyemo, ariko nanone urukundo rwanyu nirwo nyine rwongeye kubahuza kandi ntacyo kubikoraho gihari. Gusa yaba Vincent yaba Daniela bose bari bababajwe n'aba bakunzi babo bari bari kumwe, kubera ko nyine bari barababaje imitima yabo. Gusa bo bari baritahiye baravuye hano, ariko birumvikana agahinda kari kose. Ubukwe rero bwa Damasi bwarabaye ndetse nyine na Victoria, ariko za nshuti zabo ntibyazibujije kuza muri ubu bukwe. Nubwo nyine wabonaga batari kurebana neza, ariko baje muri ubu bukwe. Gusa nyine Amaroni ndetse na Jackie bari barabaye inshuti kubera ko aribo bahamagaranaga babwirana agahinda kabo. Bari bamaze kuba inshuti kubera kuganira inshuro nyinshi. Muri ubu bukwe rero bari bari kumwe nyine nk'aho ari couple, nubwo rwose batari couple ariko nibo bari bicaranye. Naho rero Vincent na Daniela nabo nyine bari bari kumwe banishimye, ubona bari mu rukundo, nubwo rwose bari bakibabajwe no kuba bagenzi babo barabibabariyemo. Ubukwe rero bwararangiye maze nyine bose barataha. Gusa barasuhuzanyije bisanzwe kuko ibyari byarabaye byose ntabwo byari byarabagize abanzi. Buri muntu wese utekereza yari gutekereza ibi bintu maze akabiha agaciro. Nyuma rero y'iminsi, kubera ukuntu Amaroni ndetse na Jackie bari basigaye bahorana, byarangiye bano bombi rwose banikundaniye kandi bya nyabyo, ndetse birangira banibagiwe ibyabaye kera. Byarangiye rero Amaroni asabye Jackie ko bazibanira kandi barakundanaga rwose bya nyabyo. Yarabimwemereye rero maze amwambika impeta, ubundi nyine bakora ubukwe ndetse ibintu byabo byagenze neza cyane. Urukundo kandi rwari rumeze neza ku buryo nabo bamaze kubona yuko burya abo bari kumwe batari ababo, ahubwo ubu ngubu ari bwo buri wese ari kumwe n'uwe. Naho rero
ku rundi ruhande Vincent nawe nyine yasabye uyu mukobwa ko yamubera umugore nanone, nubwo yari yarabimusabye indi nshuro ariko yongeye kubimusaba ubwa kabiri, maze Daniela yashubije Vincent ko n'ubundi ari urukundo rw'ubuzima bwe, ahari na nyuma yo gupfa kwabo azakomeza akamukunda. Yamubwiye ko rero yiteguye kumubera umugore byaba ubu ndetse no mu buzima buzaza, ko nta wundi azigera yongera gukunda. Aba bombi barahoberanye, maze Vincent ahita amubwira ati ba bana 6 ndabiteguye rwose, kandi nizere yuko bazaza ari abakobwa n'abahungu, bamwe basa nawe abandi basa nanjye. Barongeye baraseka maze barongera kandi barahoberana. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Mwakoze kwikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.